ninete kuwa mando niwakire ubuzima mu izina rya Yesu, niwakire gukira inyatsi mu izina rya Yesu, niwakire gukurwaho ubushomeri mu izina rya Yesu, ngo nkunyuzeho. Haleluya, amena. Imana ishimwe. Imana nikunyuraho bose bazabimenya, Imana nikunyuraho bizasobanuka, Imana nikunyuraho ibyari byanze bizemera, Imana nikunyuraho hari gupfa uzakira, Imana nikunyuzeho isanga ufite umubabaro n'agahinda. Imana iravuze ngo nubwo uri mu mubabaro n'agahinda, ariko ngo irashe ije kukugirira neza, ariko ngo irashe ije kukumara uwo mubabaro. Niyo mpamvu ivuze ngo nubwo uri mu ifata ryawe ngo nubeho. Imana ishimwe, Imana ihabwe icyubahiro, Imana ikugirire neza, ngo nkunyuzeho. Haleluya, ngo nkunyuzeho aho Yesu yanyuze. Haleluya, aho Yesu yanyuze ibintu biremera, aho Yesu yanyuze agakiza kabuze, agakiza karaboneka. Aho Yesu yanyuze umuntu yacitse intege arongera agasubizwamo imbaraga, ngo nuko nkunyuzeho mbona wigaragura mu ivata ryawe, mbona uri mu kigeragezo cy'uburwayi, nkunyuzeho mbona bikomeye, nkunyuzeho mbona uri mu bihombo, nkunyuzeho mbona ucuruza byanga, nkunyuzeho mbona urarwaye, nkunyuzeho mbona ubuze urubyaro. Haleluya, Imana ishimwe. Ngo ariko Uwiteka aravuga ngo nubwo ibyo byose bikuriho, ariko Imana iravuze ngo baho, niwakire kubaho mu izina rya Yesu. Emana we, Yesu we, ingoma yawe ni amamare. Bakunzi bacu kandi bakunzi b'ijambo ry'Imana, turabaramukije aho muri hose ku isi hirya no hino, tuvuga duti Yesu nashimwe cyane. Hanyuma uyu munsi turi n'ibyishimo byo kongera kubana n'umukozi w'Imana, umuhanuzi w'Uwiteka Imana. Niyo mpamvu muri kumubona kuri sikirini zacu, mwakomeje kubyandikamo bisaba twamugaruye kuko ab'iki gihe bakeneye abakozi, kandi umukozi ku murimo ni Uwiteka yemera. Uraho neza mukozi w'Imana? Yego. Amakuru y'iminsi? Makuru ni meza, turashima Imana. Urakoze cyane. Uti amakuru ni meza, turashima Imana. Hanyuma nk'uko mubibona, nta wundi turi kumwe na Rebeka mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Ndagusabye kugira ngo wowe wahisemo kubana natwe ntukure urushinge rwawe aho ngaho. Iki kiganiro ntabwo kiza kuba kirekire, nanone sinakigufi cyane. Ugikurikire kigeraho kigukuye naho kikuvanye, naho kikujyana. Urakoze cyane. Imana amahoro iguhe umugisha. Rebeka, reka ngusabe kugira ngo mbere yuko dutangira ikiganiro cyacu ubanze usenge Imana. Uri data wa twese mwiza, uri Imana y'amahoro, uri Imana yo kwizerwa. Mana, turagushimye ko turi amahoro, turagushimye ko waturinze, turagushimye ko wemeye ko ijambo ryawe rikomeza kwerekanwa muri twe. Izina ryawe Kristo nirihabwe icyubahiro. Ngaho rero Mana, tugiye kuvuga ijambo ryawe, nyemerera ubane nanjye. Ndakwinginze kugira ngo nyoborwe nawe, ntaba ari njye ahubwo izina ryawe ryo rihabwe icyubahiro. Ndakwinginze ngo ijambo rigiye gutambuka rigere ku mitima ya benshi, kandi Uwiteka unyemerere nyakubaha Imana rigira aho ribavana rigere naho ribashyira. Unyemerere nyakubaha Imana rizababera impamba n'urwego bizabageza iwawe mu ijuru. Urakoze kugiye kubana natwe, nuha umugisha buri muntu wese ugiye gukurikirana iki kiganiro. Nsenze nizeye mu izina rya Yesu Kristo, amen. Tumiteho mukiza we, umva uko nganya, ubwo ugenderera abandi,
nanjye ntunsige. Yesu mukiza, Yesu mukiza wanjye wumva uko nganya, ubwo ugenderera abandi nanjye ntunsige. Mpakwegera intebe yawe, mpabwa imbabazi, nk'upfukamiye mbabaye, mpakukwizera. Yesu mukiza, Yesu mukiza wanjye wumva uko nganya, ukugenderera abandi bose nanjye ntunsige. Nta wundi nakwizigira, ni wowe nshaka. Vura ibikomere byanjye, umbabarire. Yesu mukiza, Yesu mukiza wanjye wumva uko nganya, ukugenderera abandi bose nanjye ntunsige. Uri soko y'amahoro, nyir'ubugingo, singira undi niyambaza. Haleluya, keretse wowe. Yesu mukiza, Yesu mukiza wanjye wumva uko nganya, ukugenderera abandi bose nanjye ntunsige. Yesu mukiza, Yesu mukiza wanjye wumva uko nganya. Haleluya, Imana ishimwe. Ukugenderera abandi bose nanjye ntunsige. Uri soko y'amahoro, nyir'ubugingo, singira undi niyambaza, keretse wowe. Yesu mukiza, Yesu mukiza wanjye wumva uko nganya, ubwo ugenderera abandi. Haleluya, nanjye ntunsige. Mpakwegera intebe yawe, mpabwa imbabazi, ngupfukamiye mbabaye, mpakukwizera. Yesu mukiza, Yesu mukiza wanjye wumva uko
ngukonganya kugenderera abandi bose nanjye ntunsige. Yesu mukiza, Yesu mukiza wanjye, umva uko nganya, kugenderera abandi bose nanjye ntunsige. nta wundi nakwizigira, ni wowe nshaka. Mvura ibikomere byanjye, umbabarire. Yesu mukiza, Yesu mukiza wanjye, wumva uko nganya, kugenderera abandi bose nanjye ntunsige. Haleluya, Mana ishimwe. Haleluya, ayiwe mukiza wanjye, wumva uko nganya, kugenderera abandi bose nanjye ntunsige. Haleluya, Imana ishimwe. Yesu uri mwiza. Hanyuma impamvu mpise nshyiramo iyi ndirimbo, njya nkunda kwakira abantu benshi bagasengera abandi, bakabwiriza abandi, ariko uyu munsi ubw'Imana igenderera abandi nanjye ntinsige. Amena. Kandi mvura ibikomere byanjye, ntanampiteho. Uyu munsi nanjye muri neza y'Imana. Urakoze cyane. Ngaho komeza utambutse message Imana yaguhaye kuri uyu munsi. Ijambo niryo ridusubiza ku rufatiro ruzima, tukongera tukaba umwe na Kristo Yesu. Karibu. Murakoze. Yesu aduhana umugisha cyane. Amazina yanjye ni Rebeka. Ndibaza ko mumaze kumenya. Yesu aduhana umugisha. Ndasuhuza inshuti zanjye zose, yaba bari mu Rwanda, yaba bari hanze y'u Rwanda. Amahoro y'Imana nabane namwe, ndabakunda murabizi. N'abatanzi bagiye kunkurikirana ndabasuhuza. Umugisha w'Imana ubabonekeho. Ijambo ry'Imana umuririmbyi yavuze ngo Yesu mukiza, umva uko nganya, ngo ubwo ugenderera abandi nanjye ntunsige, ngo ntumpiteho mukiza. Imana mu ijambo ngiye kwigisha, Imana inyemerera igende igusange, wumve ko Imana iri kumwe nawe, ukura ryakira. Niwumva ko ugomba guca bugufi imbere y'Imana, Imana ntiguhiteho, ubwo igenderera abandi nawe ntigusige. Ndagira ngo mbabwire ngo ntabwo ubuhanuzi ari ukuvuga indimi cyangwa kwitigisa gusa cyangwa guhanura gusa, ahubwo mu ijambo ry'Imana niho ubuhanuzi kenshi uzabukura. Nuba amaso umuntu akigisha ijambo, uri maso ukaritega amatwi. Nabonye abantu benshi ijambo ry'Imana kugira ngo baritege amatwi biragoye. Urabona umuntu ari kwigisha kugira ngo utege amatwi ukumva ibyo ngibyo ntabwo bikuryoheye amatwi. Kandi muri iryo jambo wena niho wakirira, muri iryo jambo niho wahumurizwa mu ijambo ry'Imana.
uzahahumuririzwa, mu ijambo ry'Imana uzahatabarirwa, mu ijambo ry'Imana uzahakomerera. Benshi abantu nkunda kwigisha, abantu tuba turi kumwe, ndakubwira ngo wowe iga ijambo ry'Imana, ijambo ry'Imana uryubake ku mutima wawe, ijambo ry'Imana urikomeze. Kubera iki wirengagiza ijambo ry'Imana? Bwira Yesu ntaguyiteho, ubwo agenderera abandi nawe ntagusiga. Aho waba uri hose, waba uri mu Rwanda, yaba uri hanze y'u Rwanda, aho waba uri hose, ubwo agendera abandi nawe ntagusige. Imana ikugirire neza kandi Imana ikwiteho. Twagiriwe ubuntu, ngiye nshima Imana cyane. Reka mbabwire, nshima Imana yazanye iri koranabuhanga. Buriya ikoranabuhanga nubwo hari igihe benshi ribazanira ibibi, ariko ngewe nshimye Imana ko iri koranabuhanga ryazanye ibyiza. Kuba naba ndi kubwiriza nkavuga ijambo ry'Imana rikaba ryagera ku isi hose, kiba ari igitangaza gikomeye cyane. Kandi nshima Imana ko ijambo ry'Imana tubwiriza cyangwa tubwira abantu, hari abantu baryumva. Imana ishimwe, hari abantu baryumva. Hari abantu baba bari mu gihugu bakabura ukuntu wenda bajya gusenga, bakabura ukuntu bitewe n'akazi bakora, bitewe na business baba barimo, cyangwa bitewe n'igihugu runaka barimo, bagashakisha ahantu bajya gusenga bakabura. Ntago umwuka wera ubinaha mu Rwanda ari kuba mu mahanga. Ngiye niko mbitekereza. Abantu benshi, hari n'abantu badakunda kugira amateraniro kubera akazi, ariko yashyiramo ijambo ry'Imana, yaba kuri telefoni, yaba kuri televiziyo, yashyiramo ijambo ry'Imana rikamufasha, akarisengeramo, akarivugira, akaryizereramo, yaba arwaye agakira, yaba afite ibibazo bikarangira, kubera ko yagize ute, yaryizeye. Unyemerere rero nawe ufate ijambo ry'Imana urishyire ku nkingi z'umutima wawe. Ijambo ry'Imana rigusubizamo imbaraga. Buriya ijambo ry'Imana iyo muri kugendana urifite ku mutima wawe, hari ahantu ucika intege ukaba wasubizwamo imbaraga kubera ko wizeye rya jambo ry'Imana. Ariko nanone hari abantu bafashe ijambo ry'Imana ntibariha agaciro. Yesu aduhana umugisha. Ndi kubabwira ukuntu ijambo ry'Imana rishobora kugukiza, ijambo ry'Imana rishobora kugusubizamo imbaraga wari wacitse intege. Ndetse akenshi nkunda kumva buri muntu wese n'abantu tuziranye mbashishikariza kumva ko bafata ijambo ry'Imana bakarishyira ku mutima wabo, kuko ijambo ry'Imana rizabakomeza, yaba mu gihe barwaye, yaba bari bonyine. Hari igihe biba ngombwa ko ushobora gusenga nijoro, ukaba wasoma ijambo ry'Imana ukarisomera abana, ukarisomera umutware wawe, kandi kuko warifashe nyine ukavuga ati nubwo bimeze bityo, nubwo tugiye gusenga, ariko reka mbabwire ijambo ry'Imana ryamfashije. Haleluya. Ukavuga neza, ukabigisha, nawe ukabasomera iryo jambo, kandi nabo rikabafasha. Hari abana bakaba babasha kumenya iryo jambo ry'Imana, hari n'umutware wawe nawe akaryumviraho. Rero ahantu hose waba uri ugomba kwiga ijambo ry'Imana. Iri jambo ry'Imana wiritesha agaciro. Nagira ngo mbabwire, ni ukuri njya mbabwira mwebwe mwubakiye ku buhanuzi. Ubuhanuzi iyo butinze, niyo mpamvu usanga abantu bubakiye ku buhanuzi bwatinda, ugasanga babivuyemo, ugasanga nibo batangiye gutukisha izina ry'Imana. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo ubakira ku ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana rizakubwiriza umuhanuzi adahari, ijambo ry'Imana rizakubwiriza pasiteri wawe mutari kumwe, ijambo ry'Imana rizakubwiriza ahantu hose waba uri. Ijambo ry'Imana rizagukomeza. Ariko se nimba wubakiye ku muhanuzi, nibiba ngombwa ko mutandukana, nibiba ngombwa ko aba atakiri muri icyo gihugu urimo, nibiba ngombwa ko wowe ufashe igihe ukagenda, bizagenda gute? Uzahita ureka gusenga se? Ntabwo bibaho. Ahubwo ubakira ku ijambo ry'Imana rigukomeze, rigira aho rigukura, rigire naho rigushyira. Ngiye nkunda abantu biga kandi bagafata. Mu ishuri uzarebe, kugira ngo hari abantu bize bafite amakaminuza, bize banarangije amashuri yabo. Ntago wagiye mu ishuri ujenjetse, kandi wize, warize ushyiraho umwete. Uriga umenya ibyo mwarimu ari kukubwira, uriga umenya ibyo mwarimu arimo arakubwiriza.
kugira ngo ubone amashuri yawe ugire, kugira ngo ubone diplome yawe, nuko wabishyizeho umwete. No mu ijambo ry'Imana rero bishyiremo umwete, nibishyiramo umwete Imana izakugirira neza kandi izagusanga. Yesu aduhane umugisha, mujye mwiga kandi mufate. Abantu bakunda byakirabaye, hari abantu usanga byakirabaye ari byo bafashe mu mutwe, ariko ijambo ry'Imana kurifata mu mutwe bikabagora. Rimwe na rimwe na wundi ubwiriza ijambo ry'Imana ukabona ntago bari kumwitaho, ariko ndagira ngo mubwire ngo ibyo nta kintu bizakumarira. Ariko mu gihe uzaba ugeze mu kibazo warafashe ijambo ry'Imana, uzavuga ngo kuko Umwami Imana azantabara, nicyo gituma ntamwara, nicyo gituma nkomera mu maso yanjye hakamera nk'urutare, kandi nzi neza ko ntazakorwa n'isoni. Haleluya. Mu gihe waba uri muri cya kibazo ugakomera, ukumva urakomeye, ukavuga ngo kuko bimeze bityo, kuko Umwami Imana azantabara, nicyo gituma ntazatinya. Imana ishimwe, Imana ikugirire neza, ntutinye, ntugire ubwoba, nturambirwe. Wowe iga ijambo ry'Imana, rizajya riguhumuriza, rizajya rikurengera, rizajya rigukomeza. Imana ikugirire neza. Ijambo ry'Imana rikura abantu mu byaha, ijambo ry'Imana rituma umuntu amenya ahantu yatakarije ubwiyunge n'Imana. Rero ube maso rwose, wumve ko ijambo ry'Imana rifite umumaro. Iyo turi gusomera ijambo ry'Imana, ngira ngo iyo turi kurisoma nuko nyine mba numva ko wantega amatwi. Birababaje kuko uba utanteze amatwi cyangwa ukaritesha agaciro, kandi mba ngira ngo nawe uryige ubashe kurifata. Imana iduhane umugisha. Wowe urakurikiranira ijambo ry'Imana, nugira icyo ukuramo ushaka wanyandikira ukambwira ati nukuri ijambo ry'Imana ni wigishije ryamfashije iki ngiki. Iyo umuntu ambwiye gutyo mpita numva nezerewe, iyo umuntu ambwiye gutyo bituma numva nkomera, noneho nkarushirizaho kumva nakwigisha ijambo ry'Imana. Imana rero ikugirire neza kandi Imana igufashe. Tugiye kwiga ijambo ry'Imana riri muri Ezekiyeli igice ni icya 16, turasoma ku murongo wa 6 n'uwa 7. Imana iduhane umugisha. Ijambo ry'Imana riratubwiye ngo nuko nkunyuzeho mbona wigaragura mu ivata ryawe, ndakubwira nti nubwo uri mu ivata ryawe ubeho. Ni ukuri narakubwiye nti nubwo uri mu ivata ryawe ubeho. Imana ihabwe icyubahiro. Ijambo ry'Imana riratubwiye ngo nkunyuzeho ngo mbona wigaragura hehe mu ivata ryawe, ngo ariko ndakubwira ngo nubwo uri mu ivata ryawe ngo baho. Imana ishimwe. Imana ishimwe ko ari Imana igitubona ikatugirira impuhwe, ikatugirira imbabazi. Imana ikakubona uri mu byaha, ikakugirira impuhwe, kavuga ngo va muri ibyo byaha. Imana ikakunyuraho uri mu bibazo, ikakunyuraho ikavuga ati nkugiriye impuhwe, nuve muri ibyo bibazo. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo nuko nkunyuzeho. Haleluya. Ngo nuko nkunyuzeho ngo mbona wigaragura mu ivata ryawe, ngo ariko ndakubwira ngo nubwo uri mu ivata ryawe ngo nubeho. Imana ishimwe. Imana yacu igitanga ubuzima, Imana yacu igigaruka ku bantu, Imana yacu igitanga agaciro. Waba uri mu ivata ry'ibibazo, ariko Uwiteka aravuze aya magambo ngo nubeho. Waba uri mu kigeragezo runaka, ariko Uwiteka avuze aya magambo ngo nuve muri icyo kigeragezo. Waba uri mu bibazo runaka, ariko Uwiteka aravuze ngo nuve muri ibyo bibazo. Niko ijambo ry'Imana ritubwiye ngo nuko nkunyuzeho. Haleluya. Ngo mbona wigaragura mu ivata, ngo ariko ngo Uwiteka aravuga ngo nubwo uri mu ivata ryawe ngo yewe nubeho. Nubwo uri mu byaha wa mukobwa we, Imana iravuze ngo nubeho. Nubwo uri mu bigeragezo runaka, Imana iravuze ngo nubeho. Kuko ariko Uwiteka avuze, kuko ariko Imana ivuganye nawe. Imana yacu ni inyembabazi,
imana yacu ijya igaruka ku muntu iyo yaciye bugufi. Imana yarebye ibona wari uruhijwe n'ibyaha, imana yarebye ibona wari ucitse intege, ariko irurukanye ijambo rivuga ngo nubwo uri mu ivata ryawe ngo ni ukuri, ngo ndavuze ngo nubeho, ngo nuko nkunyuzeho. Imana ikunyureho, haleluya. Imana ikunyureho aho uri mu bibazo byawe, aho uri mu kigeragezo, Imana ikunyureho aho uri kwigaragura mu bibazo, aho uri kwigaragura mu ntambara. Imana iravuze ngo nubeho, ngo nubwo uri mu ivata ryawe, Imana ivuze iri jambo ngo nubeho. Imana y'inyembabazi, Imana y'inyempuhwe, Imana itareba nk'abantu, Imana idakora nk'abantu. Aya masaha nkuzaniye iri jambo ngo Imana yarabibonye, nubwo uri mu ivata ryawe, nubwo uri mu bigeragezo, Imana iravuze ngo nubeho. Imana ntaho itagukura, Imana ntaho itakuvana, Imana ntaho itakugeza. Imana yacu ibera hose icyarimwe. Birashoboka ko wari ucitse intege, birashoboka ko wari uri kwigaragura mu bibazo by'urugo rwawe, byagucanze wabuze igisubizo, ariko Imana iraje ikubwiye iri jambo rigukomeza umutima, ikuzanira ijambo rigusubizamo ibyiringiro. Imana yarabibonye ibyo bibazo wahuye nabyo, nicyo gituma Imana ivuganye nawe ngo nubeho. Imana yabonye uburwayi bwawe kugeza iyi saha, nawe nta byiringiro wari ufite kuzabaho, wari uri kumva ugiye gupfa, ariko nkuzaniye iri jambo. Imana ya Isiraheli ivuganye nanjye ngo nkubwire ngo nubwo uri muri ubwo burwayi, nubwo wabonaga ko wari ugiye gupfa, ariko ngo nubeho. Imana iravuze ngo nubeho, Imana iravuze ngo nubeho, Imana iravuze zonegerebo shayini mora mando yasika ngo nubeho, ngo nubwo uri mu ivata ryawe, ariko Imana ngikunyuzeho, haleluya. Imana yabibonye, Imana iravuga ngo nkunyuzeho, haleluya. Amen. Umuntu yakunyuraho akaguseka uri mu kigeragezo runaka, nshuti yanjye. Umuntu yakunyuraho akagukoba, umuntu yakunyuraho akajya kukunegura, ariko Imana ivuze aya magambo ngo nkunyuzeho, ngo mbona wigaragura hehe mu ivata ryawe. Ngo ariko nubwo uri mu ivata ryawe, ngo ntiwakire kubaho. Bivuga ko iryo vata ryari kukwica wari urimo, bivuga ko nta buzima wari ufite, bivuga ko ibibazo byari kukwica, bivuga ko wari guseba, bivuga ko mu kazi kawe wari kumwara, bivuga ko mu rugo rwawe wari kurusenya ukagenda, ariko Imana ikuzaniye aya mahirwe ngo nubwo uri mu ivata ryawe, Imana iravuze ngo nubeho. Nubwo uri mu bibazo, Imana iravuze ngo baho. Nubwo uri mu ntambara, Imana iravuze ngo baho. Imana ikuzaniye aya mahirwe, ikunyuze isanze warababaye, haleluya. Imana ikunyuzeho isanga ufite umubabaro n'agahinda. Imana iravuze ngo nubwo uri mu mubabaro n'agahinda, ariko ngo iraje ije kukugirira neza, ariko ngo iraje ije kukumara uwo mubabaro. Niyo mpamvu ivuze ngo nubwo uri mu ivata ryawe ngo nubeho. Imana ishimwe, Imana ihabwe icyubahiro, Imana ikugirire neza ngo nkunyuzeho, haleluya, ngo nkunyuzeho aho Yesu yanyuze, haleluya. Aho Yesu yanyuze ibintu biremera, aho Yesu yanyuze agakiza kabuze, agakiza karaboneka. Aho Yesu yanyuze umuntu yacitse intege arongera agasubizwamo imbaraga, ngo nuko nkunyuzeho mbona wigaragura mu ivata ryawe, mbona uri mu kigeragezo cy'uburwayi, nkunyuzeho mbona bikomeye, nkunyuzeho mbona uri mu bihombo, nkunyuzeho mbona ucuruza byanga, nkunyuzeho mbona urarwaye, nkunyuzeho mbona ubuze urubyaro, haleluya. Imana ishimwe ngo ariko
Uwiteka aravuga ngo nubwo ibyo byose bikuriho ariko Imana iravuze ngo baho, niwakire kubaho mu izina rya Yesu. Ninete kuwa mando, niwakire ubuzima mu izina rya Yesu, niwakire gukira inyatsi mu izina rya Yesu, niwakire gukurwaho ubushomeri mu izina rya Yesu, ngo nkunyuzeho. Haleluya, amena. Imana ishimwe. Imana nikunyuraho bose bazabimenya, Imana nikunyuraho bizasobanuka, Imana nikunyuraho ibyari byanze bizemera, Imana nikunyuraho hari gupfa uzakira, Imana nikunyuraho wari uri mu gisuzuguriro uzabona agaciro. Imana, ijambo ry'Imana riratubwiye ngo nkunyuzeho, mbona wigaragura mu ifata ryawe. Haleluya, abantu bari kwigaragura mu ifata, Yesu abanyuzeho, Yesu abahaye ubuzima, aravuze ngo nimwakire kubaho. Imana yacu iravuze ngo nimwakire ubutabazi. Aho wari wihebye, Yesu akunyuzeho. Wari wihebye, Yesu akunyuzeho. Byari byagucanze, Yesu akunyuzeho. Umaze igihe kinini kwa muganga, ariko Imana iravugana nawe aya magambo ngo akunyuzeho, niwakire gukira mu izina rya Yesu. Yuko Imana ikunyuzeho, ngo nkunyuzeho, ngo mbona wigaragura mu ifata, ngo ariko ndakubwira ngo nubwo uri mu ifata ryawe, ngo akira kubaho. Haleluya, akira kubaho mama, akira kubaho papa, akira kubaho wa mukobwa, akira kubaho wa musore, akira kubaho. Niko Yesu avuze ngo nkunyuzeho, ngo mbona wigaragura mu ifata, ngo navuga ngo nubwo uri mu ifata ryawe, ngo ariko ngo niwakire kubaho. Niko Imana ivuze. Imana ije kukugirira neza, Imana ikunyuzeho, mu byawe irahanyuze. Aho Yesu yanyuze nta mwaka uba uhari, aho Yesu yanyuze uri kurira usigara useka, aho Yesu yanyuze byakuyobeye Imana irabicangura. Aho Yesu yanyuze bagufasheho ijambo, ijambo bareka kuri gufataho. Aho Yesu yanyuze ufite igisuzuguriro kikuvaho. Aho Yesu yanyuze mu kazi kawe ufite intambara zivaho. Aho Yesu yanyuze bari kukubenga, yewe urashaka. Aho Yesu yanyuze udepoza bikanga biremera. Aho Yesu yanyuze yewe urwaye indwara ubona ko ari iyo kukwica, aravuga ngo baho, ukongera ukabaho. Imana ishimwe, Imana ihabwa icyubahiro. Ndi kubona hari abantu Yesu anyuzeho, yewe wa mubyeyi we, dore byari byakunaniye kwihangana, byari byanze, dore wari ufite intambara mu rugo rwawe, ariko Imana irambwiye ngo nkubwire ngo ikunyuzeho. Imana irambwiye ngo reka guhambira, reka kwikorera amavarisi, ikunyuzeho. Imana irambwiye ngo ije kukugirira neza. Haleluya, Imana ishimwe, Imana ihabwa icyubahiro. Niwizere Imana, niwiringire Imana, nuyihanga amaso. Imana yacu igira impuhwe, Imana yacu igira impuhwe n'ibambe. Imana yacu wumva neza ko ubuzima bwawe bufashwe na Satani, ukora ibyaha ukabigotomera nk'amazi, ariko Yesu aje kukunyuraho. Nawe wagerageje inzira zo kubireka byarakunaniye, ariko Imana iravuze ngo ije kukunyuraho, ije kugukura muri izo karande. Haleluya, Imana ije kugukura muri izo karande ziwanyu. Imana ije kugukura muri ibyo byaha wirirwa wigaraguramo. Imana ikunyuzeho, Imana iragutabaye, Imana irakurengeye. Nuhumure, mu ijuru hari Imana. Nuhumure, mu ijuru hari Imana igira impuhwe n'ibambe. Niyo mpamvu ikunyuzeho. Aho waba uri hose Imana iravuze ngo ikunyuzeho. Aho waba uri hose Imana iravuze ngo ikugezeho, ngo nubwo uri mu ivata ryawe. Haleluya,
ngo nubwo uri mu bibazo ariko Imana ngo ikunyuzeho, Imana iravuze ngo ikugezeho, ngo nuko nkunyuzeho Imana ikunyureho, Imana ikunyureho, Imana igutabare, Imana ikurengere, Imana ikuneshereze, Imana ikugereho, Imana ikunyureho mu izina rya Yesu. ngo nuko nkunyuzeho mbona wigaragura mu ivata ryawe, ariko ndakubwira ngo nubwo uri mu ivata ryawe niubeho, niwakire kubaho mu izina rya Yesu Kristo, niwakire kubaho, niwakire ubuzima. Haleluya. wabonaga ko ubuzima wari urimo ari ubwo kukwica, wabonaga ko ubuzima wari urimo utazabuvamo, ariko iyo Yesu yahageze, iyo Yesu yahanyuze, ntabwo ubwo buzima bubamo, ntabwo ubwo buzima bugumamo. Imana niyo mpamvu ivuganye nawe irakubwiye ngo nugumusenge, nugumuyizere, nugumuyihanga amaso, kuko ngo Imana ikunyuzeho, Imana ije kugusanga aho ngaho uri, Imana ije kugusanga muri ibyo bibazo wari urimo, Imana ije kugusanga aho wari utakarije ibyiringiro. Imana ikunyuzeho, Imana ikunyuzeho. Haleluya. Imana ikunyuzeho, Imana ikunyuzeho. Reka mvugane nawe wari urwaye umugongo, umaze igihe kinini urwaye, yewe kwicara biranga, guhagarara bikanga, umugongo urarukurya, ariko Imana iri kumbwira ngo nkubwire aya magambo ngo ikunyuzeho, ikunyuzeho. Niwakire gukira uwo mugongo mu izina rya Yesu. Uwo mugongo Imana iwukozeho, uwo mugongo Imana iwunyuzeho, niwakire gukira. Reka mvugane nawe umaze igihe kinini urwaye umutwe wawe uramenagurika, umutwe wawe ntutuma ukora akazi, wanyweye ibinini byaranze, warivuje waciye mu byuma byinshi byaranze, ariko Imana ivuganye nanjye aya magambo, irambwiye ngo uwo mutwe Imana iwunyuzeho, uwo mutwe Imana iwunyuzeho, Imana iwunyuzeho. Niwakire gukira uwo mutwe mu izina rya Yesu Kristo. Imana ikunyuzeho, Imana ikunyuzeho, ije kukugirira neza, ikunyuzeho, isanze wari ubabaye. Haleluya. Ikunyuzeho, isanze wari ufite agahinda, ikunyuzeho, isanze byari bigucanze, ikunyuzeho, isanze wari uri mu ntambara. Haleluya. Ikunyuzeho, isanze mu rugo rwawe byari bikomeye, isanze abana nta bwenge bari bafite, bahaye ubwenge. Imana ikunyuzeho, isanze amadeni yarakwishe, Imana ikunyuzeho, isanze wari utakaje agakiza, Imana ikunyuzeho, isanze wari uri mu busambanyi, ariko iravuze ngo nubwo wari uri mu ivata ryawe nta kubaho kwari guhari, ariko Imana izanye aya mahirwe ya kabiri, iravuze ngo nubeho, niwakire kubaho mu izina rya Yesu Kristo. Niwakire kubaho, niko Imana ivuze. Imana ivuze ngo baho, ntawavuga ngo pfa. Iyi Imana ivuze ngo tabarwa, ntawavuga ngo hoya. Ninde wo guhakana ibyo Imana ivuze? Haleluya. Mbese ninde wo guhakana ibyo Imana ivuze? Ese ninde wo guhakana icyo Imana yakuvuzeho? Imana iravuze ngo ikunyuzeho, ikunyuzeho. Uwo mutwaro wari wikoreye, izo ntambara wari ufite, Imana irabirebye, ibona nawe byari byaguteye iseseme. Imana irabirebye, ibonye nawe wari wabihaze, niyo mpamvu ikunyuzeho, niyo mpamvu ikugiriye neza, niyo mpamvu ikugarutseho, niyo mpamvu igutabaye, niyo mpamvu igukomeje mu gihe gisa n'iki, niyo mpamvu ikugarutseho mu gihe gisa n'iki. Imana ikunyuzeho. Haleluya. Imana ikunyuzeho, Imana igushyizeho ikimenyetso cyayo, Imana ikunyuzeho. Ntabwo uri uwa Satani, Imana ikugarutseho, Imana ikunyuzeho. Nubwo wari uri mu byaha, nubwo wari ucitse intege, nubwo byari bikuyobeye, ariko Imana iravuze ngo nubeho. Imana ishimwe, Imana ihabwa icyubahiro. Hari Imana igivuga ngo tubeho. Abantu bari bavuze ngo bariya ntago bazabaho, Imana ishimwe. Hari Imana ivuze ngo baho, byari byakuyobeye. Hari Imana ivuze ngo baho, ubona urugo rwawe rwari rwahirimye. Hari Imana ivuze ngo baho, bari kuguha iminsi yo gupfa, ariko Imana iravuze ngo baho mu izina rya Yesu. Niko Imana ivuze, niko Imana imbwiye ngo nkubwire. Imana iravuze ngo baho. Mu ijuru hari Imana, mu ijuru hari Imana ishoboye byose. Imana yaje, ntabwo uko yabisanze ariko ibisiga,
haleluya. Imana yakunyuzeho, ntabwo ikunyuraho gutyo gusa ngo Yesu yanyuze ku mugore ngo wari ufite ikibazo ngo cy'uburwayi, ngo yari arwaye umugongo, ngo maze ngo arangije ngo yari amaze igihe kinini yifuza, haleluya. Imana ikunyureho, nkwifurije kugira ngo Imana ikunyureho mu izina rya Yesu. Ngo yari yarivuje byaranze, yari yaragiye mu baganga byaranze, ngo udufaranga twe twose twari tumaze kumushiraho, ngo ariko Yesu amunyuzeho, haleluya. Ngo ariko Yesu amunyuzeho, ngo amutambukaho, ngo ikibazo yari afite ngo gihita gihagarara, uburwayi yari afite buhita burakira. Abona ko Imana ishoboye byose. Ntabwo Yesu yakunyuraho urwaye ngo narangiza gusigira ubwo burwayi, oya, ntabwo ari uko Yesu akora. Reka nkubwire, umuntu yakunyuraho akanagusura agasanga urarwaye wenda gupfa, agasanga inzara igiye kukwica, ntagire ikintu agusigira. Ariko Yesu we iyo akunyuzeho, haleluya, iyo akunyuzeho, uko waba uri mu bibazo runaka, iyo akunyuzeho ntabwo ushobora gukorwa n'isoni, iyo akunyuzeho ntabwo ushobora guseba. Imana ihabwa icyubahiro. Yesu iyo akunyuzeho uratabarwa. Yesu iyo akunyuzeho wakira imbaraga z'Imana. Yesu iyo akunyuzeho wakira ubutabazi. Yesu iyo akunyuzeho indwara zirakira. Yesu iyo akunyuzeho amadeni ararangira. Yesu iyo akunyuzeho intambara zirarangira. Yesu iyo akunyuzeho, haleluya, Yesu iyo akunyuzeho byose birasobanuka. Yesu iyo akunyuzeho byose birasobanuka. Niwakire gukora ubukwe mu izina rya Yesu, niwakire kubaka urugo rwawe mu izina rya Yesu. Kandi Imana igufashe ngo nuko mbonye ngo mbona wigaragura mu ivata ryawe, ngo ariko ndavuga ngo nubeho. Yesu aravuze ngo nubeho. Yesu aravuze ngo agukuye muri ubwo buzima urimo butari bumeze neza, nubeho mu izina rya Yesu. Niwakire kubaho mu rugo rwawe, uzaba uzabyara, uzaheka, uzubaka. Nubwo baguteza iminsi ngo ntuzubaka, nubwo baguteza iminsi ngo ruzasenyuka, ariko Yesu arahageze. Niwakire kubaho, niwakire kubaka urugo rwawe mu izina rya Yesu. Hari abantu Yesu akuye mu businzi, hari abantu Yesu aje gukura mu busambanyi kuko abagezeho, abanyuzeho, mbonye abanyuzeho. Hari abantu benshi bagiye kwakira imbaraga z'Imana, hari abantu benshi bagiye kwakira agakiza kuko Yesu abanyuzeho, kuko Yesu abagezeho. Hari abantu Yesu akuye mu byaha, Yesu abagirire neza, Yesu abafashe, Yesu abakomeze, Yesu abanyureho mu bibazo byose mufite, mu ntambara zose mufite, mu bigeragezo byose mufite. Yesu abanyuzeho, niryo jambo muzaniye. Reka dusenga Imana. Tugiye gusengana n'abantu bari mu byaha kugira ngo Yesu abagereho, abakure mu byaha. Ngiye gusengana n'abantu bari bafite ibibazo, abari bafite ibibazo mu ngo zabo, abari bafite ibibazo by'amadeni, abari bafite ibibazo by'akazi, abari bafite ibibazo by'uburwayi. Abo bantu ngiye gusengana nabo. Unyemerere iri sengesho, uryizere. Nuryizere urakira ugukora kw'Imana, nuryizere urakira igitangaza cy'Imana, urakira gukira mu izina rya Yesu. Uri data wa twese mwiza, uri Imana y'amahoro, uri Imana iteye ubwoba, uri Imana irebera hose icyarimwe, uri Imana itameze nk'abantu, uri Imana idakora nk'abantu. Ndagushimiye kunyuza ku bwoko bwawe, ndagushimiye ko hari abukuye mu ivata ryawe, ndagushimiye ko hari abukuye mu byaha bari barimo, ndagushimiye ko hari abukuye mu bibazo bari bafite, ndagushimiye zonegere botaya siri ko hari abukijije indwara, ndagushimiye ko hari abuhaye agakiza, ndagushimiye ko hari abo wubatse ingo zabo, hari abudeporeje, hari abuhaye akazi, hari abukoreye ubukwe. Mana ndagushimye, ndagushimye ko hari abunyuzeho. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro, nushimwe kandi nubishimirwe. Mana kubanyuzeho ukaba ubarengeye, nushimwe kubanyuzeho ukaba ubakuye mu rupfu. Nsenze nizeye mu izina rya Yesu Kristo kubatabaye, amen. Urakoze cyane. Umuntu yakwifuza gusengana nawe, umuntu yakwifuza
kukugisha inama, ndagira ngo utambutse nimero yawe ya telefone kugira ngo uwagukenera abe yakubona. Murakoze. Yesu aduhana umugisha. Nimero yanjye ya telefoni ni 078 31 92 5 Yesu aduhana umugisha cyane. Gisubiremo. Ni 078 31 92 5 Yesu aduhana umugisha.